Amakuru y'urupfu rwa Marcel Nsengiyumva wari uri mu kigero cy'imyaka 30 y'amavuko ugereranyije wari utuye mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo waguye mu mudugudu wa Rugogwe mu kagari ka Bweramvura mu murenge wa Jabana yamenyekanye mu gitondo cyo kuri iki cyumweru ubwo abaturage bajyaga mu kazi bisanzwe bagasanga yanutse ku mukingo akagwa ubwamene haruguru y'urugo rw'umuturage ubundi agahita atakariza ubuzima Bamwe mu nshuti ze za hafi bamenye urupfu rwa nyakwigendera bavuga ko bakeka ko ngo yaba yazize kamanyinya ngaho yaba yari yagasomye ngo noneho yahanuka kuri uyu mukingo w'uru rugo rw'uyu muturanyi yasanzwe yaguyemo akabura gitabara akaba ari bwo yahise hatakariza ubuzima no kuvuga no muntu no muturanyi urupfu rwe rwadutunguye pese birababaje kubona umuntu w'umusore nk'uyu nguyu yitabye Imana ku myaka y'imikeya n'agahinda nta magambo menshi yo kuvuga hari gusabira ababaje oya ntago yishwe ntago yishwe hano umutekano urakorwa dufite abanyerondo b'umwuga dufite abapolisi abasirikare baba bahari gusa ikigaragara ibintu bikomeye byabayeho ni inzoga za nzoga zikarishye sinamenya ngo yamweyubehe bwoko gusa ikigaragara yahuye na agisida bitewe n'inzoga birababaje birababaje iyo ugiye ukabona abantu bari gukoresha ibiyobyabwenge mu mashyamba ku muhanda ubona ko bibabaje kandi birangiza urubyiruko birasaba imbaraga za leta kugira ngo izo nganda zikore inzoga babe capable bamenye ngo inzoga ziri gukorwa zimeze zite kuko ntabwo twakwishima abantu baramutse bari gupfa umunsi ku wundi bazira ibiyobyabwenge kandi bipimwa n'inzego za leta njye ndababaye nari inshuti yanjye nari muzi ku izina rya Ravi twakinanye umupira akiri umwana nyuma ajya hanze ariko gusa ntabwo nari nzi ko ari we njye imodoka y'umurenge ngezeho barambanze ndebe uwo muntu ko naba muzi mbimenyera mu nzira ko ariho hanze yakoraga iki rero agiye kwiga urupfu rw'urumenyi gutyo rwakiri ute bw'urakeka yaba yishwe n'iki umutekano n'urwagazo rero umutekano nta kibazo nta agisida nyine yaba byabaye byahanutse yanuka ahantu urabona nawe hari umukingo burubwiramira nyine wenda yari yanyweye icupa ako gusa ntabwo yari umusinzi urenze ku buryo yagera ku rwego rw'abapfa gutyo nyine ubwo njye mbyakira nyine akababaro nyine ngo ni umuvandimwe wanyu njye banyita nzira batinye Jean de Dieu uyu nyakwigendera uburyo nari muzimu nk'umuntu usanzwe kuko namubonaga muri karitsiye agenda n'ubundi iwabo sinzi nimba ari hehe ako namubonaga agenda cyane cyane arimo tubarimo kunywa inzoga no kugira ngo mumenye namubwiwe n'uko ejo bundi yari kumwe na mugenzi we mu minsi yashize bose yari kufite icupa icyo gihe ari nimugoroba mugenzi we yari yasinze ariko tuvuga ngo n'umuvandimwe wanjye mu gitondo urupfu rwe ku buryo ki narumenyemo ni uriya ushinzwe umutekano yaje ansanga mu rugo arambwira ati ko ndeba uyu muntu asa nk'umutipe mugenzi wawe mwabanaga mu gipangu ashobora kuba ari wapfuye ngo urebe nimba ari we ndamanuka ngezeyo ndamubwira ati ntago ari we ati reba neza ntago ari we ariko uwo mutipe ndamuzi ubwo gusa ndashishoza neza mbona uwo mutipe nawe ndamuzi kuba muzi n'izina ry'ina ryabanze kunshanga ariko isura nahise nyibona mba mu kintu nahise nkora nahise mpamagara umugore ucuruza hano amakara hano hepfo niwe aho uyu mutipe na mugenzi niho bari barimo baramuganiriza nanga atakumbonye umutipe wari kumwe na wa mugenzi we wari wasinze ashobora kuba ari wapfuye buhamagara wa mugenzi we aza areba nimba ari we koko we wapfuye cyangwa nimba atari we mbatamuzi bimenyekana ubwo amakuru yanjye yarayo ngayo nta kintu nyuma yaho nta kintu kiyongereye namenye ukurikije urupfu rwe aho yaguye hariya ku mukingo abantu baba bamusunitsemo yaba yaguyemo kubwa guseta akaba ahatakarije ubuzima ubwo urabyumva uti rwose urubyo kimba ari ukugwa imba ari ukujya gute sinakubeshya gusa uko nabibonye ariko n'abandi baturage babibonye kuko naje masanga n'abandi baturage bari babibonye nabyo sindi nakubeshya sinzi uko bimeze sinzi uko bya
urupfu rwa sinzi ni kurana rubonye nkuko na rubonye uko mukomeza niko nange mubonye Uwimbabazi Diane ni umukuru w'uyu mudugudu wa Rugogwe ahasanzwe umurambo wa nyakwigendera nawe ntajya kure y'ibivugwa n'abaturage ku rupfu rwa nyakwigendera aho yagize ati mukijyanye n'umutekano uretse abajura dusanzwe dufite muri rusange no mudugudu utuye ku mugi hagati y'imbibi y'imirenge jari na gasyata umutekano ntacyo nta kibazo twari dufite kwa dufite umutekano uhamye uretse kugwa iki kibazo cyabaye urabona ko ata uyu mu nyarwanda witabye imana atazize wamukubise atazize wamusunitse atazize ikindi kibazo bigaragara ko ari inzoga yanyoye agacahana atamenyereye bigatuma agwamo agapfu ari musanzwe mu muzi twasanze ari umuntu dusanzwe tuzi yindi mwene amazina ye yitwa Marcelle nde imyaka ye nari ntarayimenya kuko umuryango we nta n'umwe wakahageze nayo byo twagerageje kwiyenforma ku munshuti ze yaraje gusura basanzwe bamenyeranye kuko umwana yamaze kunywa inzoga saa sita z'ijoro aza gusura inshuti ye yari ituye hano inshuti ye irangije arayisezera aragenda birangira ahandutse muri uyu mukingo nawe abimenye mu gitondo niwe tugeze niwe utubwiye ko amuzi tumurege dusanga ko natwe turamuzi tugerageza kwiyenforma ku mazina ye atubwira amazina ye izo nzoga ko muri iki gihe cy'ubwirinzi bw'ikibazo cya COVID-19 tubari dufunze zavuye ntabwo yamwereye muri uyu mudugudu bigaragara ko yaje akurikiye inshuti zihatuye ntabwo yamwereye muri mudugudu afite ahandi hantu yamwereye igihe cy'uko yaba yanyoye ni inshuti ye yasuye niyo yabitubwiye ko yari yanyoye cyane bikabije kubw'ibyo muragira iyihe nama urubyiruko n'ingamba zigiye gufatwa kugira ngo amayira abe yatungana kuko urabona ni inzira ngari ariko ikigiye gukorwa bwo niyo icya mbere na mbere tugiye gukora urabona ko hano ari ku nzira tugiye gusabira uburenganzira mu nyir'urugo abashe kubaka hashyiraho urugo rwa kortire kugira ngo n'iyi nzira igire sekirite ikindi cya kabiri turagira inama turashobora gukangurira urubyiruko ruve mu biyobyabwenge cyane abanywa inzoga abanywa n'ibindi bishobora kuba byabatera kuba byababyarira ingaruka nk'izi ngizi kuko gukangurira umuturage no guhozaho turagombye rero kubabwira ari nako tunahozaho yavugaga muri uyu murenge wa Jabana n'ubusanzwe amakuru arankira kuyavugaga muri uyu murenge wa Jabana umurambo wa nyakwigendera wahise utwarwa n'imodoka ya polisi ku bitaro bya Kacyiru kugira ngo hakorwe isuzumwa hamenyekane nimba koko yaba yazize ubusinzi cyangwa se nimba hari abandi bagizi ba nabi baba bihishe inyuma y'uyu mugambi wo guhitana ubuzima bwa nyakwigendera BTN TV mu kagari ka Bweramvura mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi Iyi koperative abakundana yatangijwe mu mwaka w'2022 kuri ubikorera mu karere ka Nyagatare umurenge wa Karangazi ikaba yarigizwe n'ababana n'ubwandu bwa virusi itera sida gusaba abanyamuryango bayo batangaza ko kugeza ubu bamaze imyaka isaga itanu nta n'umwe ufite uburenganzira kuri yo habe no kubaza ikijyanye n'umutungo wayo kuko bavuga ko byaba ibyo bishakiye ibyo bahawe nk'inkunga n'impano byose kuri ubu byikubiwe na presidente w'iyi koperative kugeza no ku mashini nshya bagasaba ubuyobozi bw'akarere ka Nyagatare kubafasha bagasubirana uburenganzira kuri iyi koperative ngiye mu butumwa bw'amahoro mbese sisa nk'utandukanyeho na baza kubahereza n'ibyuma bisya nabyo biri kuri uwitwa perezida niwe ufite ibyo byuma bisya niho nabisanze nibwo bajyaga baza bakambaza bati se iyi koperative yacu twabigenda bise ahubwo se mwebwe ke koperative ari koperative yanyu kubafasha mukaba mwarabihariye perezida ntaho mwajya mu nzego zishoboka zose zikabafasha koperative yanyu mukayushyiramo ko yanyu yabaye ya perezida gusa iyo ugerageje kumubwira kumubaza uko abanyamuryango bashaka kumenya imitungo yabo baragutonganya kakubwira nabi nayo tugeraho barayatwiye uwayatwaye n'uwarare perezida wacu uzubona nahere muri fondasiyo n'umugabo Steve n'inguriya turangije kwiyubaka kayeduha icyuma gisika iyi nzu ni njye wihere muri fondasiyo ndayubaka ku mafaranga yacu inkunga yacu yaje mu nyuma ariko ikintu kidutangaza niba abaza uyu mugore uri muri inzu ni ukodesha urusha twahaye neza na keya ni uri kontorora uburenganzira ntabwo bigaragaye ko ntabwo uhetse niho hariho ho bamwe wenda
nta kwemeza ko batabifite wenda ashobora kuba ariho bamwe bafiteho uruhare ariko simenya kari bose habafite bose nta ruhare bafiteho ntashoboye no guhatana ntazi niyo bajya barega njihorera ntiho niwe yatwaye icuma cy'ibigo yaragitwara inzu n'ingi yarayitwaye yarikodeshereza umutungo wacu mwinshi wose yaragutwaye iyo tumbaje aradutuka twabigeje ku rugaga urugaga dusangana ko rufite mu iki uruhare icyo dusaba turasaba ubuvugizi yaba perezida wa Repubulika n'undi niba mu coperative bayashe niba duhuza kujya mu coperative ikazaba iyo umuntu umwe mutubwire tureka gukora iki kujya mu coperative ubuvugizi bwanye shaka nuko twarenganurwa tugasubiza umutungo wacu uruhare n'umuntu cyo imyaka ibaye itanu imashini itunzwe n'umuntu umwe twahawe iyi nzu niwikodesha agashyira mu mufuka we kandi ntazi n'uko yubatswe yaje mu nyuma twaradindiye itsinda ryarasenyutse abandi n'abandi n'undi yarapfuye bose iratatana ibintu byose arabitwara twagerageje kuvugisha uyu mediatrice abanyamuryango bavuga ko yikubiye imitungo y'iyi koperative gusa n'ibyadukundi inshuro twamushatse ntiyabashije kutwitaba ndetse ubwo twageraga iwe ari naho yashinze iki cyuma gisya ntitwahamusanze ku murongo wa telefone avuga na BTN TV umukozi ushinzwe amakoperative ku rwego rw'akarere ka Nyagatare Rukema Emmy yavuze ko iki kibazo batari bakimenya gusa avuga yuko aba baturage bakwandikira karere bityo kakabafasha gukemura iki kibazo. Ikibazo cy'amakoperative usanga atagira icyamarira abanyamuryango ahubwo usanga imitungo yabo yikubirwa na bamwe muri aka karere ka Nyagatare by'umwihariko umurenge wa Karangazi gikomeza kumvikana cyane aho ndetse bamwe banatangaza ko ubuyobozi nabwo burebera ntibugira icyo bukora ibituma benshi batangaza ko nta kamaro na gake babona mu makoperative. Ibarushimwe biho iki Kevin Christian BTN TV mu karere ka Nyagatare ho mu burasirazuba bw'u Rwanda.